abakiriya niba baje ngerageza kubakira neza nkakoresha amarenga yoroshye. Mukamazimpaka Sauda ni umukobwa ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, arikorera kuko ari umudozi w'imyenda i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Ikiganiro cyari yagiranye na radio na televiziyo Flash cyanyuraga mu musemuzi we, ukicara tukaganira urifuza ko nkudodera gute, akansobanurira yabona byumva gake aka rimwe bakivumbura bakagenda. Ubu ni ubumuga komora ku ndwara ya mugiga yarwaye afite imyaka 13. Kuva yagira ubu bumuga kugeza uyu munsi nta yindi nama rusange y'abaturage aho atuye yongeye kwitabira, kuko nta musimuzi bari busangeyo. Yemwe n'abayitabiriye ngo ntibaragaruka ngo bamubwire ibyavugiwemo. Sauda kimwe na bagenzi be ngo kubona amakuru yaba ya gahunda za leta yemwe n'ibibakorerwa biracyabagoye cyane. Nta na rimwe ndayinjiramo kubera ko nta muntu ushobora kumpa amakuru cyase niyo nagerayo nta musemuzi nabonayo. Urumva rero iyo ngiye nkabura umusemuzi binshinege si mbe najyayo. Ku bijyanye rero na gahunda za leta, abafite umutumva no kutavuga kugira ngo tubone amakuru biratugoye kubera ikibazo cya communication. Urugero nkanjye ku bijyanye ndi mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, ariko sinzi ngo umuntu mu cyiciro cy'ubudehe bamufasha iki. Icyo nzi ni uko bampa mituweli yonyine, ariko izindi gahunda zigenerwa abari muri icyo cyiciro ntago mbizi rwose, nta makuru mba mbifiteho. Ntabwo babasha kubona amakuru. Ikindi babandi bafite ubumuga bukomeye, iyo baryamye mu rugo nta muntu ushinzwe gusubirayo ngo ababwire ngo hafuzwe ibingibi. Bivuze ngo amakuru kuyabona byo biragoye, kereka ba bandi bafite ubumuga ari nabyo tunabasaba, uwabashije kugerayo akamenya mugenzi we akagenda akamugezaho amakuru yaba mureba nawe akamugirira akamaro. Ubushakashatsi bwakozwe n'imiryango itari ya leta iharanira uburenganzira bw'abafite ubumuga bugaragaza ko hari aho bahizwe mu mirimo itangwa na gahunda ya VUP. Ariko kandi nk'uko bisobanurwa na Mbarushimana Jean Marie Vianney wo uyoboye ubushakashatsi, ngo kutabona amakuru ku bibakorerwa nacyo ni ikibazo bafite ubumuga bafite. Ibyemezo byinshi bisigaye bifatirwa ahantu hahuriwe n'abantu benshi. Ba bantu bafite ubumuga ntabwo ari abatumva cyangwa batanavuga gusa, ari n'abariya bafite ubumuga bw'ingingo, abagendera mu mbago, abagendera ku tugare. Hari igihe batabasha kugeraho ibyemezo bifatirwa muri za nama cyangwa mu muganda. Niyo mpamvu rero buryo umuntu atamenya amakuru, amakuru ni imbaraga, niko bajya bavuga l'information c'est le pouvoir. Ni ukuvuga niba utabashije kugeraho abandi bantu bahurira muri za nama zifatirwamo ibyemezo, ibyago byinshi ni uko uzagwa mu ihezwa mukuri bya byiza biva muri ibyo byemezo biba byafashwe. Uretse abatamenya ko izo gahunda zabayeho, hari abafite ubumuga bagaragaje ko hakiri ugukemanga ubushobozi bwabo mu mirimo, mu gihe ngo ku nkunga y'ingobokaho bakibangamiwe no kuba yari amafaranga ahabwa udafite n'umukora wo mu muryango we. Kandi ngo abafite ubumuga batishoboye akenshi bagira mu muryango ari kubitaho. Niyo Dushima Dieudonné, Flash TV, i Kigali.